Amahoro bavandimwe, dushimye Imana ko yongeye kuduha uyu mwanya n'ubushake kugira ngo twongere kwiga ijambo ryayo. Bavandimwe, ndagira ngo iminsi tumaze mu gitondo twiga dushingiye ku cyanditswe kivuga ngo Yohana 14:3, ubu nibwo bugingo buhoraho, nuko bakumenya ko ari Imana y'ukuri, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Rero tumaze iminsi tureba uwo ari we Kristo, Bibiliya uko imivuga, ubwo uburyo bwo kumumenya no kumenya uwo ari we no kureba ibyo yakoze. Kenshi na kenshi bivuga ko nyine Imana bishingiye ku byo yakoze dukwiye kumenya iyiriyo. Ni nayo mpamvu no mu Baroma 1:18 kumanuka havuga ko bigaragara ko abantu Imana yabahaye kuyimenya, ubwo atari mu buryo bubaha agakiza benshi, ariko barebeye kuki, barebeye ku byo yakoze, kuko ibyaremwe byayo bigaragaza invisible attributes, indangakamere zayo zitagaragara, zigaragazwa n'ibyo yakoze. Rero na Kristo tugomba kumumenya dukurikije ibyo yakoze. Rero bityo twarebye ukuntu Kristo icyo bivuze ko ari Immanuel, ko ari Imana ikomeye, ko ari umujyanama, ko ari umwami w'amahoro, the Prince of Peace, kuba ari igitangaza. Twarebye ibintu bitandukanye, tubona icyo bivuze, tubona aho bihurira n'agakiza ka mwene muntu, tubona ukuntu ibyo byose ari kimwe mu bigize icyo abenshi bata ku kuri batabizi cyitwa inyigisho y'ubuntu bw'Imana. Uwo Kristo umeze atyo, igitangaza, Imana ikomeye, umwami w'amahoro, umuhuza w'Imana n'abantu, Immanuel, Imana iri kumwe natwe, uko nyine biri muvuga, wese adasize na kamwe, yamanutse mu isi kugira ngo apfire abari mu isi bazamwizera. Ibyo rero nibincitse, abari mu isi bazamwizera. So ariko Kristo mu gukora uwo murimo niyisize adafite ibyo kumuhamya. Ni ukuvuga ngo yakoze imirimo Bibiliya itubwira ko nayo igize mu bihamya, bigahamya uwo ari we, bityo bikwiye gutera abantu kumwizera. Nituvuga ngo ubugingo buhoraho ni ubuntu bw'Imana umuntu nabukorera, noneho tukavuga umuntu agashaka gutezaza imigeri, habakwiye kubaho gufashwa. Kumva iki? Kumva uwo Kristo ari we, bigatuma umuntu aruhuka akavuga ati sha, uyu muntu uwo ari we rwose niwe wenyine waba umuhuza w'Imana n'abantu. Uyu muntu uwo ari we arahagije kumagakiza. Uyu muntu uwo ari we yampindukira gukiranuka. Apana, ntago mvuga ngo yanshoboza kujya nyiranuka, icyo ntago kifite uruhare mu, ntago ubushobozi Kristo yaguha gakiranuka bifite uruhare mu kuguha gakiza. Oya, abishoboza gusa uwamaze kubarwaho gukiranuka kwe. So rero muri Yohana 20:20-30 havuga aya magambo: hariho n'ibindi bimenyetso byinshi Yesu yakoreye imbere y'abigishwa bitanditswe muri iki gitabo, ariko ibi byandikiwe kugira ngo mwizere yuko Yesu ari Kristo umwana w'Imana, kandi ngo nimwizera muherwe ubugingo mu izina rye. Murabyumva? Nuvuga ngo ibitangaza Bibiliya irimo irabyita ibimenyetso. Bihamya iki? Byahamyaga ko uriya waje ku isi Yesu ari Kristo, ari Imana yatoranyirije kuba umucunguzi w'abari mu isi, umwana w'Imana, kandi ngo nimumwizera muherwe ubugingo mu izina rye. Muri aya magambo, igitangaza cyose Kristo yakoze, byose icyo byari bigamije, byari bigamije kuba ibimenyetso bihamya uwo ari we, hanyuma wamara kumenya uwo ari we, murabyumva, ukaba byagutera kwizera izina rye, wamara kuryizera ugahabwa ubugingo muri iryo zina. Reka mbasomere mwumve. Ibyandikiwe kugira ngo mwizere yuko Yesu ari Kristo umwana w'Imana, kandi ngo hariho ibi n'ibindi bimenyetso byinshi Yesu yakoreye imbere y'abigishwa bitanditswe muri iki gitabo cya Yohana, ariko ibi byandikiwe kugira ngo mwizere yuko Yesu ari Kristo umwana w'Imana, kandi ngo nimwizera muherwe ubugingo mu izina rye. Mu yandi magambo, ibitangaza Kristo yakoze byose icyo byari bigamije, byari bigamije kugira ngo bitume abantu bamenye uwo ari we. Murabyumva? Niyamara kumenya uwo ari we, bamenye iki? Ko ari we Kristo. Mu yandi magambo, ari we Imana yari yasezeranyije kera kazaza akaba umuhuza w'Imana n'abantu. Murabyumva? Akabaha ubuntu bwe, akabahindukira gukiranuka, bamwizera batyo bakabona ubugingo, bahabwe, ntago ari bahembwe. Aha, rero tugiye gutangira inyigisho uko umwami azadushoboza yo kureba ibikorwa bya Kristo nk'uko byanditswe na Mwuka Wera anyuze mu ntumwa ze za Kristo, bigenda bitwigisha uwo ari we. Tuzareba ni gute Kristo guhumura impumyi bifite n'irihe somo byigisha ku gakiza. Kristo kuzura umuntu uri mu mva akoresheje gusa kumuhamagara ijwi, ni irihe somo bitwigisha ku wari we n'uburyo bikwiye kuduhamiriza ko ari we muhesha w'ubugingo buhoraho umuntu atakoreye. Tuzareba gutunga abantu ibihumbi n'ibihumbi abatungishije ibitangaza byose yagiye akora, birimo navuga ngo hari ibindi bimenyetso. Urumva ni ibimenyetso biranga iki yakoreye imbere y'abigishwa, ngo yabikoze kugira ngo bigende bite, hanyuma bikandikwa ngo kugira ngo abantu bizere ko Yesu ari Kristo umwana w'Imana, kandi ngo nimwizera muherwe ubugingo mu izina rye. Ibitangaza nicyo ngiki Imana yabikoreye Kristo. Ibitangaza yabikoze kugira ngo bibe pointers cyangwa se bibe ibihamya by'uwo ari we, hanyuma biviremo abantu kwizera uwo ari we, bibaviremo iki? Ubugingo buhoraho bw'iteka ryose. Benshi rero bazi ko ibitangaza byakorewe kugira ngo abantu babone ibyo barya, abantu bakira indwara, abantu nyine bakabirangirizaho, bakareba kuri side ya temple blessings, nyine uruhande rw'imigisha irangirira kumva. Abantu bose Kristo yazuye barongeye barapfa, nimubizi se? Abantu bose yagaburiye barongeye barasonza, abantu bose yahumuye bageze igihe bava mu isi. None si ibyo ngibyo birimo ikihe gitangaza? Ibyo birangira, ariko kubera abantu bamwe baba batarizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, baba batarakebwa mu mutima, ibintu byose babarira barebe hasi, bahora amaso bayihoza. Mu Bafilipi 3 baravuga ngo Imana yabo ninda, ngo bahoza amaso ku by'isi. Hari rero kubera ko guhoza abantu bamwe bari mu idini no mu masengero zitandukanye birebera ibyinda gusa, sibyo? Nakuramo gute gukira? Nakuramo gute ibi ngibi? Nakuramo gute amafaranga? Nakuramo gute visa? Nakuramo gute umwana n'umugore? Nibyo ni ikinkuramo, ni ikinkuramo. Ibyo bavandimwe byose ni ibihamya by'iki? Byuko mwene muntu atarakizwa niba rukubitekereza. Ugomba kurenga ibyo bintu, ukareka kureba amaso, guhoza amaso ku by'isi, ukarenga ukareba ukuntu ibi bitangaza bigenda biyerekana impande zitandukanye z'uburyo Kristo ari umuhesha w'ubugingo buhoraho. N'abandi birirwa bashakisha ibitangaza, iyo bari bazi impamvu Imana yabikoze muri Kristo, bakabaye bashyira akarenge hasi, bakareka gusaba yango hirya no hino, bakemera kwiga ukuri ku butumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. So bavandimwe rero narava aho ngaho. Ibitangaza ubundi bitwereka Kristo wari we gute? Rero ibitangaza bihari kugira ngo bitwemeze ibingibi byagiye byandikwa mu isezerano rya kera Kristo yakoze. Uburyo ndagira ngo tubibone mu buryo butatu, hanyuma tuzagenda twiga kimwe ku kindi. Icya mbere, ibitangaza biduhamiriza ko Kristo ari we wa wundi Imana yasezeranyije mu isezerano rya kera, wari kuzaza akaba umucunguzi w'abari mu isi. Nuvuga ngo iyo yakoraga igitangaza, abantu bamurebaga bahitaga kimwe mu cyo bavuga bati, do uyu nguyu ni wa wundi Imana yavuze, kuko nta wundi wakora ibitangaza bingana na bitya atari wa wundi Imana yavuze. Murabyumva? Mu yandi magambo, kimwe mu mumaro w'ibitangaza ni ukwemeza abantu ko wa wundi Imana yasezeranyije mu isezerano rya kera uzaza ari umukiza, kari we waje koko. Yesu arasubiza ati, nababwiye ariko nimwizera, kandi n'imirimo nkora mu izina rya Data nayo iramamye. Murabyumva? So urumva bari bamaje bati, baramaze bati, uzageza he kutuyoberanya niba uri Kristo utwerurire? None arababwira ati, imirimo nkora n'ibitangaza nkora biramamye, ariko nimushaka kubyemera. Mu yandi magambo, we yarababwira ati, mwikwirwa mwirushye. Ibitangaza nkora birahagije guhamya uwo ndi we. Murabyumva? Noneho icyo nshaka kubereka ni iki, nuko icya kabiri nzabereka nuko ibi bitangaza Kristo yakoze bihamya ko ari Imana, kubera ko ari we waremye ibiri mu isi, ni nawe wabasha kurema ubuzima. tuzabireba, tuzareba ukuntu nyine ibitangaza Kristo akora byari ikimenyetso cy'uko yakoze, byari ikimenyetso cy'uko ari we Kristo wasezeranyijwe mu isezerano rya kera. Twongeye tubona ukuntu byari gihamya dukurikije ibyanditswe byera by'uko Kristo ari Imana, atari umuntu gusa usanzwe. Icya gatatu, tuzareba ukuntu ibitangaza Kristo yakoze bitandukanye n'iby'abandi babikoraga, guhera kuri ba Mose n'abandi bose. Kristo yakoraga igitangaza, ntiyavugaga ngo ubu nimba so gukyanuka kwanjye kubineye, si imbaraga zanjye mfite, oya. Bitandukanye na Mose, bitandukanye na Yosuwa. Iyo tubonye mu isezerano rya kera, Mose mu kuva 14:13, reka mbasomere mwumve, ndashaka kubereka ukuntu nyine ibitangaza Kristo yakoze bitandukanye n'iby'abandi. 14:13, umva uko Mose yavuze amaze gukora igitangaza. Yaravuze ati, Mose asubiza abantu ati, mwitinya mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubona ukundi. Murabyumva, Uwiteka ari bubarwanire namwe mwicecekere. Urumva ko Mose buri gihe ibitangaza yakoraga yahitaga avuga ko ari Uwiteka urimo kubikora binyuze muri Mose. Nuvango aragaragaza ko ibitangaza yakoraga byose byakorwaga n'Uwiteka anyuze muri Mose. Bino bitandukanye na Kristo. Kristo yavuga ngo imirimo nkora iramamya. Meyani magambo ihamya ko ndiwe, ko ndinde, ko ndi Imana, ko ndi Kristo, ndi jambo wa undi Imana yababwiye uzaza. Mbese nkora icyo nanga ubugingo cyangwa bw'Imana, nzura umuntu cyangwa se muzure mu mbaraga zanjye. Nanone ibi byongera kugaragaza mu byanditswe byera. Iyo ubonye abandi intumwa zikora ibitangaza, ndetse na Yosuwa yavuga n'aya magambo akavuga ngo, maze Yosuwa abwira abantu ati, mwizeye kuko mwizeze kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwe. Ibi na Eliya nuko yavugaga. Bose bavugaga ko ari Imana izabikora inyuze muri uwo muntu. Murabyumva, ibi ni nabyo intumwa zakoze zimaze kuza hano ku isi. Intumwa zigisha. Petero kenshi yabazaga abantu ati, ariko se niki gitumye munangarira mugatangarana n'aba bantu turi kumwe nkaho? Wumva ukuntu bavugaga, yemwe bagabo bese, niki gitumye mutangarira ibi mudutumbira iki nkaho ari imbaraga zacu cyangwa kubaha Imana kwacu biduhaye kumugendesha? Meyani magambo bikuragaho atansiyo. Nago bavuga ngo ibi bitangaza dukora birahamya ko turi ibitangaza by'Imana, turi abakozi b'Imana, twera cyane, dufitanye audience idasanzwe n'Imana. Ya by'abanyamadini bo birwa batangaza amatangazo ngo uzaze ahangaha igitangaza, ibitangaza birakoreka, ukagira ngo ubwo se kiba kikiri igitangaza. Igitangaza kari ikintu gitunguranye. Wowe watanze rendez-vous wandika ibitangaza ngo biri bukorwe, ngo wowe umanuke. Ariko iyo mano icyo si kiba ari igitangaza, iyo ni gahunda ibije kuzuzwa. Igitangaza ni ikintu kiba umuntu atakiteguye. Ibi ni intumwa Paulo mu yigisha rye mu gice cya 14 ari kumwe na Barinaba, nabo buri gihe bikuraga hatansiyo, bakavuga ko ibi bintu ko muri abantu bisaza batangara ntagaritwe. Urumva nuko mwumve nk'iri jambo Paulo yavuze. Ngiro mwabaye n'abana Paulo babyumvise bashimishimura imyenda baturumbukira muri rubanda bavuga ijwi rirenga bati, mwabagabo mwe niki gitumye mugira mutyo? Natwe turi abantu ubuntu tumeze nkamwe kandi turababwira ubutumwa bwiza. Murabyumva rero, iyo abantu batangaraga igitangaza kibaye ku muntu ari we Imana igikoresheje, uwo muntu yahoraga ari abyigizayo akavuga ati, muramenye ibyo bintu kuki bibatangaza. Ariko Kristo yakoraga igitangaza, itandukaniro rye nuko yagikoraga mu mbaraga ze. Twaze twiga muri Yohana 11 agiye kuzura Lazaro, yaravuze ngo ninjye muzuko, ninjye buzima. Nko kuvuga ngo ibi ngibi ntago nge ndimo mabwa imbaraga zo kubikora zindi ku ruhande, ndi Imana. Urumva, nge ndi umukiza. Nimubwira ngo unyizera abo babonye ubugingo buhoraho nk'Imana y'Imana, ubimenye, ureke guca hirya no hino. Ntago ngewe mvuga ngo so gukyanuka kwanjye ko ba Petero babivuze, ngo cyangwa kubaha Imana kwanjye. Oya, ngewe mbikoze mu mbaraga zanjye, ngo kugira ngo mwemere ko ndiwe. Rero bavandimwe, tuzagenda tureba buri gitangaza kimwe kimwe bidufasha kumenya Kristo uwo ari we, tureba icyo gitangaza gihurira he n'agakiza. Ni rero isomo gitanga ku butumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Hanyuma ikindi biduhe no kumenya Kristo yunguye. Twasomye muri Yohana ngo yakoze ibitangaza byinshi, ngo yeko byanditswe muri byo ngo byari bigamije kugira ngo abantu bizere ko ari Kristo umwana w'Imana, ngo nibabyizera bahabwe ubugingo buhoraho. naho nta muntu umwe ufite ahazacikira ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana keretse kuzagikuzimu kubera ko wanze kubwemera. Naho ubundi ikintu cyose kiri muri Bibiliya kigamije gutunga agatoki no guhamya uko kuri, kuko ubugingo buhoraho ari impano y'Imana. Ko umuntu akizwa rimwe akababonye ubugingo buhoraho, akaba wera n'umuziranenge mu maso y'Imana binyuze mu kwemera uyu nguyu wakoze ibyo byose. Kuki wakwirimbuza? Paul yageze kwandikira nawe ati nimwire kuki mwirira mukabona ko mudakwira ubugingo buhoraho. Kuki korari na padiri na bishop n'irari ry'ibyisi bishira bizaho ejo bundi uzagenda mu mvuga apfa byose nubwo wabinyunyuza uzarimbuka n'ubundi uzabisika. Kuki utakwizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana? Urasaza imigeri kubera iki? Ngo urakora hejuru urabizi n'ubishoboye. Nguyu Kristo rero tuzajya twiga rero buri gitangaza cyo yakoze, hanyuma tureke bivuze ku butumwa bwiza bw'Imana yaduhaye n'agakiza. Amahoro bavandimwe.